gakondo yacu nziza twasigiwe na ba sogokuru na basogokuruza. Murenge, umugongo wuzuye impuhwe, urukundo n'imbabazi nyinshi, waraduhetse, ubu turi kubaho nk'abadafite iyo bavuga. Murenge, uri ubutaka twahawe tuweshejwe n'inyangamugayo z'abanyamurenge. Murenge we, twakubonye ntawe turenganyije, ntawe twirukanye, nta n'uwo twambuye, nta n'amaraso y'inzirakarengane twamenye, kugira ngo uyu munsi Murenge ihinduke ubutaka bwacu. Urukundo, ukuri, ubufura n'ubunyangamugayo nibyo byaranze abakurambere bacu. Banyamurenge, bwoko bwanje nkunda, mumenye urukundo ba sokuru na ba sogokuruza bakundaga Murenge, niko rwatumye uyu munsi Murenge ibaho. Murenge yavutse mu rukundo, irindwa n'ubumwe n'imbaraga z'abayibyaye aribo ba sogokuruza, iregwa n'ubufura n'ukuri n'ubunyangamugayo. Niyo mpamvu kugira ngo Murenge ikomeze ibeho, abanyamurenge ni ukutazigera dutakaza indangagaciro zashoboje abakurambere bacu gutura gakondo. Bwoko bwanje nkunda, ubwenge bwa mbere ni ukumenya kubakira ubuzima ku mbaraga zizatuma utazigera wicuza mu buzima bwawe bivuye ku bubagito bwawe, ukongera kandi ugaha agaciro ndetse no gukomeza amateka y'abagize icyo bakora batumye uba icyo uri cyo kuri none, ukongera kandi ukirinda kwirengagiza inzira yashikanye abandi ku ntsinzi ukeneye nawe. Mumenye ko kuzirikana iby'intwari zacu zakoze ku bw'inyungu z'ubwoko ko ari ukutigera twemera ko ibyo bagezeho bishirira kuri twe. Banyamurenge, bwoko bwanje nkunda, mumenye ko icyubahiro cyacu ari Murenge, naho ubwiza bw'Umurenge ni twebwe. Nta handi ku isi hatubereye nk'Umurenge, nta handi ku isi tuzubaho nk'Umurenge, nta handi ku isi tuzagirira ijambo nk'Umurenge, nta handi ku isi tuzagirira igitinyiro nk'Umurenge, nta handi ku isi tuzagirira ubwenge amahanga akemera nk'Umurenge, nta handi ku isi tuzagira ubutwari bufite intego nk'Umurenge, nta handi ku isi tuzafatwa nk'abanyabitekerezo byiza nk'Umurenge. Mumenye ko ibyo twagezaho isi yose bikomeye kandi bifite agaciro mu gihe turi Murenge. Kuba mu mahanga ni byiza mu gihe Murenge yatekanye, kwigira mu mahanga ni byiza ariko ufite Murenge, gukorera ibikomeye mu mahanga ni byiza ariko ufite Murenge. Igihe cyose twaba hanze y'Umurenge tukahakora ibikomeye, twatungira ibikomeye bitewe n'uko nta buryo bwo gutura Murenge biciye mu bubagito bwacu, mumenye ko nta gihe aho dutuye bazatwemera. Gukurwa mu gihugu utabishaka si byiza, ariko kugitura no kugitahamo nta gisa nabyo. Banyamurenge, bwoko nkunda, muzirikane ko ubwenge, urukundo, ubumwe, ukuri, imbaraga, ubunyangamugayo ari byo bizadutuza muri gakondo yacu. Kwirengagiza ibyo niko kwirengagiza gakondo, kandi kwirengagiza gakondo niko kwirengagiza ubwacu. Mumenye ko icyo dushaka kuba, n'aho dushaka kuba, ndetse n'aho dushaka kugera, imbaraga zizahatugeza ziri muri twe. Ibibazo nibiza tuzireba ubwacu, kandi tuzahorane kwigirira icyizere nk'uburyo bwiza buzatuma gakondo yacu ihinduka paradizo. Mumenye ko ntawe uzadukunda kurusha uko twikunda, kandi ntawe uzadutekereza kuruta uko twitekereza. Umwe wese yirinde kuba impamvu ituma umuntu aburira amahoro muri gakondo, cyangwa impamvu yo gutuma ava muri gakondo. Ndangije nshimira intwari zose ziriho n'izitariho zakoze ndetse n'izikora kuri ubu kugira ngo Murenge ikomeze kubaho.